Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu makonda garutse kandi kuri uyu munsi kugira ngo tuganire bya bindi bisanzwe ariko kandi ntituganire dutumwanya ngo tuganire tureba neza ko ibyo twibwira ibyo dutekereza n'inzira turimo ko iganisha ku gihugu cyiza igihugu kiryoshye cya kindi Rashid yavuze atari cya kindi cy'igihugu cy'Abanyarwanda kuri bamwe abandi bakaba bacakara aka karimbo kandi umugerero nare rero nti abantu baragoye yugowe reka nti bakwikoza ariko igiye gutera imbere bakurwanya babenshi y'Imana rero iguhaye ubuzima abantu barasingiza abantu ngo ndetse abavumbye babibyatsi abatunzi bakaba bagenzi niko isi imeze niko isi teye akenshi cyane hari giye uhura n'ibibazo ukibaza niba hari undi muntu ukwitayeho cyangwa se uzi neza ko ufite ibyo bibazo ukabona isi ntikwitaye niko tumeze rero niko tumeze ibyo nibidukomeza hari icyegeranyo ati u Rwanda mu bihugu byanyuma ku isi bifite abaturage bari imbere mu kababaro wango niba bavuze abaturage bishimye ku isi U Rwanda rukaza inyuma no kuvuga ngo u Rwanda n'abambere ku mubabaro ariko ntabwo ariko biri Abanyarwanda nkuko naheretse kwibabwira ni babandi bo barishimye Abanyarwanda barishimye ntabwo Abanyarwanda bafite ibyo bibazo byose ahubwo abiyita Abanyarwanda abigira Abanyarwanda batazi bwa busobanuro bw'u Rwanda ikibazo cyakomeje kunkorogoshura nkuko nabibabwiye narabwiye nti U Rwanda ntirwabagaho ubu U Rwanda rwasubiye mu maboko y'abanyirarwo U Rwanda kuva muri 1959 ubwo abaturage bo muri kariya karere bavuze bati oya tugomba kugira U Rwanda rwatwese U Rwanda twese dufite uburenganzira ntiyabeho umwami wa wundi uzasimburana n'umwana we imigirire ye yo guciritsina by'abagabo ba rubanda rugufi njya mbona kenshi cyane iyo wagiye kuvuga karinga abantu ntabwo bashaka kwitinda ngo bayivuge
Karinga nibwo ubucamanza bwari buhari nkubwo muri kubona aho ngaho bafataga ibitsina by'abagabo bakabashahura singiye kubivuga mu mazina niba uri umugabo nawe urabyumva urabifite urabizi niba uri umugore ibyo urabizi ndetse n'abana bato barabizi gufata igitsina cy'umugabo ubundi bakamushahura bagatamiriza bakabamba ku ngoma iyoboye murebe rero naka kanya niba atari ko bikiri ikindi kintu ushaka ko abanyarwanda bagomba kumva ni ugutandukanya neza ko umunyarwanda w'umugererwa umucakara erega hari n'igihe n'abayaya bagereho bakabyina bagakora ibirori bakishima bakicara ku ntebe za bashebuja abandi bakarya mu byumba bya bashebuja abandi bakareba amateleviziyo ndetse n'imodoka bakazitwara ariko ntibihindura ko uburi umuyaya uburi umucakara uburi umukozi si ibyawe abanyarwanda nabo icyo gihe hari igihe kibageraho bene aho ngabo nyine bakava ati turi abanyarwanda ariko siko biri nkuko nabibabwiye u Rwanda rwa Gasabo ni igihugu cyabonetse bagenda batsemba ababazengurutse kugira ngo bigarurire umutungo n'aka kanya rero birahari abanyarwanda bo muri rusange bo barishimye ni bandi ni babandi bari mu nzego z'ubutegetsi mwarabonye ko hari icyo bise apartheid ivangura rishingiye ku bwoko b'abanyoro babandi bo muri ya moko nababwiye abega n'abanyiginya n'abo bantu nibo bitwa abanyarwanda bo mu rwa Gasabo nuko kugenda bica bakindura abami b'amahoro abami b'abahutu abami babo b'ubwoko bw'abatutsi bundi buciye bugufi abo bose nabumbiye mu bahutu abo bose bavugaga igihutu abo bose rero baricwa ibyabo bijya mu maboko y'abo bami b'abanyiginya bijya mu maboko y'abo bami n'abamikazi babega baricwa karahava bigezeho rero ingaruzwa muheto mujye mu bati ingaruzwa muheto z'u Rwanda tujye tubivuga uko kuko bababwiye neza ko u Rwanda ntirwabagaho wongeye kuvuka mbere ya 1994 nyuma ya 1994 ntikubera iki mu byukuri ubirebye neza iki gihugu iyo kikiza kuba ari ikingaruzwa muheto nabo banyarwanda kikaba icya bose ntabwo ibyo tubona byakabaye kuba bikoreka bafashe baba hutu nyine baba ndi batari bazi neza igisobanuro cy'u Rwanda harimo bakanyarengwa Alexi harimo ba pasteur Bizimungu ba Setsenda Shonga abo ngabo batwagira mungu bose abo bose bumvaga ku Rwanda ni nka nation ariko twarabibonye ku Rwanda ntabwo ari nation u Rwanda si igihugu gifite wani hari kuko abene igihugu bumva ibintu kimwe mukumva itegeko kimwe hari amategeko atandukanye aba bakora abandi cyora amategeko rero ni zangaruzwa muhito nzizi ko ari abanyarwanda abo bose rero barabatoraguye barabafata babona ko nibo bagomba kubasubiza ku butegetsi abandi bibwira ko bari gukorera igihugu nyamara mwarabibonye ko byagenze nibwakiye kabiri barahunze abandi baricwa wa wundi bari bashyize imbere bagakingirizwa aberetse ko igihugu kiyoborwa atoya wari kutiyobora nk'abantu kutiyobora nk'abahutu Bizimungu ahari pastor Bizimungu hari ngo murabyumva nama yashatse kuyobora nk'abantu yashatse kuyobora nk'u Rwanda rw'abantu rwa bose atoya mu rwa Gasabo ntabwo ari kubigomba kugenda mwabonye ibyo bamukoreye rero ibyo ntabwo nakurirwa mbitsinda uyu munsi abaturage ati twe turashonje ministre akajya hari ati rekada ati rwose ni guharabika n'ukubeshya nibyo bareke guharabika abanyarwanda abo mu rwa Gasabo ibyo bishongore ibyo bitonore ibyo bidasa nk'abandi bantu abo ngabo ntabwo bashonje pe umunezero iyo bafashe kizito bakamwica amahoro arahinda umunezero ukaboneka bafata bayidamange babarenganya amahoro mu rwa Gasabo ababonetse bacyuma kakanya cyuma muribuka neza ko ari kiganiro nigeze gukora mbabwira nti ibyo bintu byo kwanga mu gihe gukodesha inzigo ya cyuma ngo mugiye kugira gute byo ni mu bivemo uwamufunze afite byose cyuma yari afite amafaranga yari hakakanya none murebe ubugome bwabo nimbabwira ngo u Rwanda rwa Gasabo ni kuri abayobora baramufashe kubera ko yagerageje kubarwanya ariko abaturage bamugana bakamutabaza
birangiye rero icyo bakoze icyo bakoze mwarabibonye baramuteye nk'abicanyi baramuteye nk'abicanyi nuko rero bakora ibyo bakora baramutwara baramenanye bamushyira mu mwobo baramuvunagura umusore nakwita ko ari umusore w'imitsi n'imirya cyuma aracunaguzwa ariko kuri ntabwo ari gucunaguza cyuma gusa ni ugucunaguza no gushengura na ba bandi bose bibazaga ko igihugu gifite amategeko y'u Rwanda rwa bose siko biri mwarabibonye ko umunyamakuru gatanazi w'umuhanga kandi wageraga umutima amaze kumenya uko ibintu bimeze yarabererse avamo nuko azi neza hari amabanga yabwiwe nuwo ngo ari utati urapfa nuko cyuma yarahanyanyaza mu guhanyanyaza kwiwe murabona ibyo bamukoreye none aka kanya ngo inzu bagiye kwirandura ese mbere y'uko cyuma atangira guhigwa uwo mugambi wo kuvugurura inzu wari uhari ni ukuvuga ngo ahari cyuma n'ibyahoze ari ibya cyuma ko ngo bitazasigara mu mitwe y'abantu bagomba kubirandura ndetse nyir'umutungo akaba yanagurizwa n'amafaranga cyangwa agategekwa kubaka cyangwa akagurisha ku ngufu kugira ngo ahahoze havugira ijisho rya rubanda cyuma Hassan Diedone ntazongere kwibukwa ukundi ngo kuko bakora ngo kuko barimbuye abasokuruza banyu nguko ko u Rwanda rwa Gasabo ruganje ruyobora aka kanya nta ngingimira bafite kubyo bakora ikibazo gihari ni kimwe abene gihugu bingaruzwa muheto z'u Rwanda bazicara na ryari nabo banyarwanda bindashyikirwa bibishongore bumve ko bareshya imbere y'amategeko ni ryari itegeko ry'u Rwanda bizatandukanya abo b'u Rwanda rwa Gasabo n'ingaruzwa muheto z'u Rwanda rwa Gasabo ni ryari abaturage barashonje ministre atireka dati ni ukubeshya abaturage ntibishimye ntireka dati ni ukubeshya abazi barasengera kangondo ntireka dati ukabona nta kibazo karinga rero nibwo bucamanza buhari kandi ntabwo umwami yigeze avuguruzwa n'abagaragu be kirazira ibi bintu abantu benshi cyane bakunda kubyishukaho bakigira ko ruriya Rwanda ngo dushobora kuzarwinjira n'umunwa na diplomasi mbisubiyemo numara kumenya ubusobanuro bw'uko u Rwanda rutari rukiriho bwongeye kuvuka nyuma 94 hari ibindi muzahindura mu mitekerereze yanyu hanyuma rero ntagiye kure nk'uko nari nabibasezeranije rero nabanje kuburaho gatoya ariko mwumva ko no ku majwi hari ibiri kugenda bihinduka gato gatoya kuko hari ibyo ndikubaka ari ibyo ndikubaka kandi bizatungana ariko kandi ari ikintu ntakwibagirwa kuvugaho ikintu nabonye ko kitari cyiza ni ikintu cy'umugabo hagati y'umugabo David na Aristide reka mbabwire rero mwa bantu mwe yewe uko mbitekereza nuko mbibona kandi mbikize mu nyirabwenge zanjye ntabwo David na Aristide bafitanye ikibazo n'ubukene ndababwiza ukuri ko buriya n'ubukene niyo mpamvu nkunda kubabwirane hari imishinga tutagomba gushyira imbere y'uko tugomba kubanza tugashaka aho duhagarara gute waba uri mu buhungiro ugatangira kuvuga kuri kurwanya leta udafite naho uhagaze banza ushaka aho uhagarara mwikwirukanka muvuga ngo mugiye gukora ngo ibintu binini nibi banza ushake aho uhagarara kugira ngo nibuyitera uritere ufite aho uhagaze biriya bintu byanteye agahinda bintera umujinya ariko ikibazo ni iki ubukene ikindi abafatanga inkunga barazifata bakazitanga zitakagombye kujya yewe ku giti cyanjye rero bariya abahungu bombi uko ari babiri numvaga hari ikintu nakabamariye ariko ikibazo ntabwo bafite barabona neza ibibazo byabo ni ubukene mbanze mbibabwire ntabwo ari uko bakennye kubera ko bakagombye gukena ahubwo ni bwa bwami nababwiye bwiyambitse ikoti rya repubulika kugira ngo burangaze isi ntabwo ari uko David yari akeneye umuntu umufasha kuko yigeze gufasha abandi ntabwo Aristide ku myaka ye yari akeneye ko umuntu amufasha oya ntabwo ari umuswa ariko kubera ko ubukene ni umwanzi w'amahoro niwe wabwira ngo muzane amafaranga mutange intwererano mugira ngo wenda ngo abantu ngo bashaka gukiraho ya
abashaka gukira abantu bashaka kwisubiza igihugu abantu bafite imishinga myinshi cyane muri guverinoma ndashobora kumenya FRN ifite imishinga myinshi cyane arandi mashaka afite imishinga myinshi cyane ariko ibyo byose bikorwa n'amafaranga umunsi umwe ndi kuganira n'umugabo w'umunyamerika umwira barambwiye ngo kuba uri talented ntacyo bimaze iyo nta mufuko ufite ngo kuba ufite impano nta mufuko ufite ndi impano yawe irutwa n'utarayigize kubera ko iyo mpano yawe igurwa n'umukire akayibyaza umusaruro wowe ukazira ubukene birasaba rero iyo umaze kwishaka ukamenya ko ufite impano muri wowe tangira ushake abafite ubushobozi mwiyunge mu bikintu kimwe kugira ngo impano yawe izagire ahigera bari abantu rero icyo nabagiraho inama David uze kumpamagara cyangwa uze kunyandikira kuri nimero kandebe nimero nshobora gukoresha kwa ngo ntaza kukubeshya uze gukora text kuri guteranya rimwe umunani rimwe gatandatu kabiri gatandatu rimwe kane gatatu zero ubwo uze kunyandikira ntabwo ari kuvuga ngo wenda se ngo ngiye kukubaza amakuru ntabwo nkeneye kumenya gusa icyo twavuga naho nuko twavugana tukareba ukuntu twabigenza ikindi naride nuko ubwo uwo nabona mubona amadolari 10 naya muha undi nkamweza amadolari 10 ibyo ngibyo niko niwo mwanzuro ntabwo ari uko ibyo byabaye kubera ko ari umugambi oya kandi mugarukiraho ngaho icyo nzi cyo nuko ubuhungiro n'ubukene nibyo bibateranije ibindi mu byihorere kandi ndahamya neza ko bigomba gukemuka kandi wari ufite umujinya wese awugabanye murakoze rero ya mukunzi wanyu mako reka mbasezeranya kandi ko ngiye kuba hafi mu minsi ikurikira wenda se sinyifata umwanya muremure cyane ubundi twirambire kandi dutekereze kugira ngo duharanire kugira ijambo mu gihugu kitari cy'abanyarwanda bagasaho basetse abandi basaraye bye.